kaho ni ibifi binini hano kuri social media, cyane cyane kuri YouTube. Ni ibifi binini bikomeye cyane biguma byizengurukaho hano kuri social media, ibintu bigakomeza kuba danje. Ngo bimeze gute rero? Ni Chita na Sabe na Mutesi Scovia. Mutesi Scovia na Sabe na Chita. Mutesi Scovia ntago yari akwikuyobora RMC nkuko bikunze kuvugwa. Vuga ati ibyo Yago yavuze nyamara dore bitangiye gusohora. Yago yarabivuza abivuga ko bizaba kandi bizabagendekera gucya, dore none kandi uyu munsi bitangiye gusohora. The Ben Empire. Avoid and you pray. Ndagusuhuje kana none nguhaye ikaze ukundi biganiro byacu dukora nka Ben Empire. Nge nyita Mr Bean X. Iyo utarengejeho promoter ntago riba ryuzuye. Umwana w'umushu bikunda kandi ubyemera. Avoid and pray. Abashitumenyane gushimira ko dukurikira kandi ukabudukunda ukunda gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi, kandi ukaba waributse gukanda subscribe kuri Ben Empire, ukaba waributse kubikora cyane. Imana y'imigisha itanga imigisha izihora iyikumpera. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri saga ziri kuri social media zishingiye ku bantu batatu baguma bizengurukaho. Ni ibifi binini hano kuri social media, cyane cyane kuri YouTube. Ni ibifi binini bikomeye cyane biguma byizengurukaho hano kuri social media, ibintu bigakomeza kuba danje. Ngo bimeze gute rero? Ni Chita na Sabe na Mutesi Scovia. Mutesi Scovia na Sabe na Chita. Nuko gahunda zimeze, tugiye kuvuga ku bihari. Uwitwa Godfather yaraje aravuga ati ngewe nishimye cyane ko umuntu witwa Sabe na Chita bashwanye bikomeye cyane. Ati ntibacana uwaka, ati Chita n'umugambanyi ndetse n'ibindi bikomeye cyane. Nuko mu kubivuga gutyo ibi nkuru ziba zirabonetse zo gukora mugani w'abavuga nyine tuba tubonye ibyo ducuruza, tuba tubonye ibyo tuzana hano kuri social media ngo mubirebe munadukunde munabirebereho tubasesengurire uko bimeze. Abantu batangiye kubera ati se mugani koko niba Chita adaherutse gupostinga Sabe koko bizaba atari urwango ruhari mw'izi social media, cyangwa se kubera iki mugani kuva Sabe yagaruka tutarabona ikiganiro cya Chita ku Isimbi TV? Ibyo bivuyeho muri ngingo tugiye kuvugaho ni ya Mutesi Scovia wavuze ko Sabe ashobora kuba, ariko ntago Mutesi Scovia yeruye, ariko uko abantu babyumva nyine iyo uvuze ikintu hari igihe uvuga ikintu bagahita bahuza n'ikindi, nkuko na Sabe nyirizina ubwe nawe yaje guhita abyivugira. Mutesi Scovia yavuze ko Sabe ashobora kuba barariye amafaranga ya Dr. Kanimba. Nuko ibintu bikomeza kuba birebire, abantu tubonye dutangira kuvugaho, inkuru ziba zirabonetse y'amatiku. Namwe ubwanyu mukunda abaratangiye tuba tubonye tutangira kuvuga n'icyo dutangira gucuruza, tubaha the update kuntu bimeze. Reka duhere ku nkuru ya Chita na Sabe. Inkuru ya Chita na Sabe yahuye n'ibibazo aravunika. Avunitse aho byaje gushurwa na Sabe ko byaje gushurwa na Chita, bivuga ko Sabe mu kuvunika kwe ngatigeze avunika ukuguru nkuko twebwe tubizi, ahubwo yavunitse umubiri wose. Kandi Chita mu magambo ye yavuze ngo yaravunitse agira ihungabana kugeza naho announcement cyangwa itangazo yatanze rimeze nkaho ritari rimeze neza, nyine ritari ryuzuye, ngo nitangazo ryari ryuzuyemo amafuti. Aya ni amagambo ya Chita. Ariko Chita mu bintu twa tubazi ubundi yo na Sabe, yaba kuri no saga ya Mutesi Scovia, yaba no kuri saga ya Chita, ntabwo tumenyereka abagabo bavuga muri mwitangazamakuru hano kuri YouTube. Ntabwo abagabo bagazo bavugaho ngo bavuge, ariko twatangaye twese uburyo baje noneho bose bakavuga. Noneho ni ibifi binini kuko yaba Chita arakaze, yaba Mutesi Scovia arakaze, yaba Sabe bose barakaze. Ni ibifi binini hano kuri social media, ni intambara z'ibifi binini. Abana nkatwe tukiza kuri social media tukugenda tubona izi ntambara tukavuga ati baba we ibi ni ibiki kweri. Noneho
ugatangira ukavuga ngo ese ni iki kiri kuba hagati ya Chita na Sabe. Byaravuzwe bivuga ko umugore wa Sabe n'uwa Chita bagwanye, ndetse abantu benshi batangira kwishima cyane, harimo na Godfather wishimye cyane, aravuga ati gushwana kwabo ndabikunze. Hanyuma abantu nabo batangira kuvuga ati ibyo Yago yavuze nyamara dore bitangiye gusora. Yago yarabivuze abivuga ko bizaba kandi bizabagendekera gucya, dore none kandi uyu munsi bitangiye gusora. Nuko birakura bikomeza gutyo, intambara ikomeza kuba. Abantu batavuga ati Yago arahanura, rega Yago buri arahanura. Kandi koko mugani ugiye kureba ibintu byose Yago yavuze atangiza zino sagaze na bino twebwe twisa amatiku, abitangiza ibintu byose yavuze ugiye kubireba neza ukabicunga, hafi ya byose byarabaye. Ugiye kubireba hafi ya byose byarabaye. Nuko ejo ku munsi w'ejo tubona ikiganiro cya Chita aza kunyomoza ayo makuru avuga ko yashwanye na Sabe. Aramuhamagara, Sabe abanza gutinda kwitaba, ariko aza kugera aritaba, bavuga ko bagomba kureka. Ariko Sabe mu migani yacaga ukaza wumva avuga ngo abacecuru ngo bari kuza ngo baje ngo mu busesenguzi n'ibindi, ukamva ko nyine afite utuntu avuga ari gucira imigani nk'umucecuru avuga. Ugiye kubyumva neza Sabe umucecuru avuga yari Scovia. Nuko tukomeza kubyumva, tukomeza kubireba, tureba ibihari, tunumva ibihari. Hanyuma tuza gusanga byanze bikunze nubwo haba harabonetsemo agatotsi hagati ya Chita na Sabe, ariko baba bariyunze, cyangwa se mugani nk'uko bo babivuga, bakaba bari kubakora inkuru kugira ngo bacuruze. Kuko Chita aravuga ati njye narabikubwiye Sabe, nkubwira ko aba bantu bazahimba ikinyoma, bashobora guhimba ikinyoma ko njye nawe twashwanye kandi bigacuruza. Nuko byagenze rero, nuko bimeze. Hanyuma biza kurangira Sabe na Chita baganiriye, tuza kubona kuko nta kintu gihari bapfa. Ariko abantu mumbone banatwijeje ikiganiro ku munsi w'isabukuru kuri uyu niko yahambaza, niba neza ni kuri uyu wa kane. Batwijeje ikiganiro bagiye kudusobanurira, bakatubwira neza ibya Sabe nyine n'ibya Chita. Hanyuma ngo na Chita ngakaza avuga ku by'isabukuru ye, byose baje kubitubwiraho ko bagiye kubidukorera. Ariko tubona ko nyine bishoboka. Noneho agasigara ikibazo cyo kwibaza, ese birakwiye ko umuntu niba yashwanye na mugenzi we, umuntu akaba atari kumvikana na mugenzi we, birakwiye ko tubyishimira nkaho twabyungukiyemo? Ese amakuru avuga ko Chita ashobora kuba yaragambaniye abantu bari kubona akazi muri Marshall Estate, ese nibyo? Ese wowe unkurikiye, ese wowe unkurikiye wabonye uburyo ubonamo akazi, ntabwo wakora ibishoboka byose ukakabona? Itekerezeho neza. Wabonye uburyo ubonamo akazi, ukabona uburyo uri bukabone kashobora kubangamira abandi bantu, ariko wowe ukakabona, ntabwo wabikora? Erega turi abantu, kandi abantu tuje dutekereza, basi dushiremo akenge, dutekereze tubashe no gufashanya. Ese koko niba mbonye akazi nkabona uburyo bwo kubibona n'uburyo nakikubira kakaguma kuba kakagenda neza, kakaguma kuba kanjye, ntabwo babikora? Twese turi intungane. Ntabwo nabimenya uburyo byagenze, ariko birashoboka ko nyine bishobora kubaho, kandi buri muntu wese hari abatabikora, hari n'uwabikora, kandi kigero cyinshi, ikigereranyo cy'abantu benshi babikora rwose. Ntabwo ngewe mbijeje ko batabikora, ntabwo nkubwiye ngo ntibabikora pe. Hanyuma ikindi bivugwa ko Chita Muru yagize uruhare mu gutanga video za Sabe twabonye. Ese koko nk'inshuti yari kubikora? Munyandikiye muri commentaire. Ese mu yari kunguka iki?
ese yungutse iki? Ntawamenya, ariko ubucuti bafitanye ubwabo buri inyuma ya kamera, n'urwango bafitanye ubwabo buri inyuma ya kamera. Ndumva igikwiye nta target dufite ko turi bwungukire mu bwo bucuti bwabo cyangwa turi buhombere mu bwo bucuti bwabo. Gusa mugani wabo kuba inshuti zatwungura kurushaho. Tugende kuri saga ya Mutesi Kovia. Nayivuzeho nyivugaho mu kiganiro uri buze kubona aha hejuru, mu kiganiro buze kubona aha hejuru. Nabivuzeho mbivugaho ko Mutesi Kovia ni umuyobozi mwiza, ni umunyamakuru mwiza, ariko yagiye mu nshingano abantu bagiye kuza bareka kumurebera muri wa munyamakuru yari asanzwe ari we, bakamureba mu buyobozi. Agiye kuraza avuga ikintu kuko yari asanzwe akivuga mu murongo we, bavuga ngo umuyobozi yavuze. Mutesi Kovia ntabwo yari akwiye kuyobora RMC nk'uko bikunze kuvugwa, kubera ko umurongo we akora kuri itangazamakuru ryiza rimeze neza, ariko mu buyobozi biraza gutuma hari ikintu araza yenda kuvuga yagiza ku banyarwanda kugira ngo bataza kuvuga ngo umuyobozi yavuze. Ko nk'ubu ku bintu yavuze kuri Sabe ashobora kuba nabifitiye fact, ariko baravanga nk'umuyobozi bagomba kugira inama. Gute se kandi ari umunyamakuru? Nawe ni umunyamakuru. Ikindi baraza kuvuga ati ari gukasa bagenzi we kuri YouTube kubera ko nawe akoresha YouTube. Urumva ibyo ni bimwe mu bintu bari bavuga ati umuyobozi w'abanyamakuru ahanganye n'abandi kuri YouTube. Ubwo se biraza kugenda gute? Barore impamvu yayoboraga, ariko ntabwo Barore yari umuyobozi wa Radio Rwanda, ariko wa RBA, ariko nawe ureba agiye kuyobora igitangazamakuru bimusabye kava, kuko buri muntu wese nk'uko natanye mu kanya nanimaze kubivuga, buri muntu wese arikunda. Buri muntu wese byanze bikunze arikunda. Tuze tureka kubeshanya, buri muntu arikunda. Mutesi Kovia ntiyabura kwikunda, Sabe ntiyabura kwikunda, Chita ntiyabura kwikunda. Buri muntu wese arikunda. Niyo mpamvu Barore yagiye muri RBA, bamuhaye kuyobora RBA, hanyuma agahita ahitamo kureka nyine bakubona imirimo ibiri atayishobora, kubera ko Mutesi Kovia niba agiye kuyobora RMC agiye kwaza yivugira ikintu kandi niwo murongo ubundi yikoreraga wiwe. Twari tuvuga ati ari gukasa abantu kuri YouTube kugira ngo asigare wenyine, ari gukasa bagenzi, ari gushaka gusenya ama YouTube y'abandi kugira ngo asigare. Mu minsi yashize ngitangira nabakoraga operation yitwa ibifi binini, ngiye kwigarura nubwo nabonye ari abantu batayivugaho rumwe, ariko ngiye kwigarura. Nuko ibi bintu twega turi kuguma tubona hano, Mutesi Kovia ashobora kuba ibyo ari kuvuga ari byo pe 100%, ariko we baramutwara mu mwanya w'ubuyobozi, ntabwo bari kumutwara mu mwanya w'umunyamakuru uri gutanga ibyo bitekerezo. Ntabwo bari kumufata nk'umunyamakuru uri gutanga ibyo bitekerezo. Bavuga ati uyu ni umunyamakuru uri gutanga ibyo bitekerezo. Kuki bashaka kumva ko atakwiye gutanga ibyo bitekerezo? Kandi akwiye gutanga ibyo bitekerezo kandi akabitanga neza mu mucyo, akabitanga neza mu mucyo, agatanga ibitekerezo bye uko abyumva, agatanga ibitekerezo bye uko nawe abitekereza. Kuki bashaka katabitanga nkuko nawe abitekereza? Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Muri bunyandike muri commentaire mukansobanurira, kubera ko Sabe nubwo yakoze ubuvugizi ariko nawe arabizi ko ari abandi yariye. Aba banyamakuru bakuze bibifi binini, abanyamakuru bari mu itangazamakuru bamazemo iminsi, barabizi ko hari abo bafashije, hari n'abana bahemukiye cyangwa ababyeyi bahemukiye. Sabe arabizi ko nkuko bivugwa kandi bikomeje kuvuga kandi binagaragara, afite ingo nyinshi yasenye. Arabizi ko afite abo yafungishije, arabizi ko hari nabo yagiriye neza. Niyo mpamvu nta muntu ushobora kugira ibyo akora neza byose, nta n'ushobora kugira ibyo akora nabi byose. Birakwiye ko rero ibi bifi binini uko bifata bikazana abandi bikavuga abandi, birakwiye ko niba bitaretswe ngo byihorere nabo baraza bavugwa.
ariko nibareka nk'uko Saba ari kubivuga tugakora amafaranga neza kuri social media, tukareka amatiku, bizajyaho n'abanyarwanda bayarebe, kuko abanyarwanda byanze bikunze byo tureke kwirengagiza ukuri guhari, bikundira amatiku. Y'amatiku ntayahari ntago babyemera, uko niko kuri guhari. Nge rero reka ngushimire nkwizeza ko nongere kubisubiramo. Turi muri casting za filimi, abantu bose bashaka gukina filimi, bose bashaka gukina filimi, cyane cyane abantu bari mu cyaro, Rusizi na Nyamasheke, impano zihari cyane cyane. Mushaka gukina filimi unyandikira kuri 0789715647, hanyuma ukanyandikira ukambwira ngo nshoboye ibi, ukazaza muri casting tugatangira na shooting mu kwa mbere. Tutangira neza cyane, dufite filimi igiye kuraza ica kuri Bosch Entertainment cyangwa Bosch Kid, nta kibazo, aho niho filimi zigiye kuraza zica neza cyane. Ndetse umuntu wese ufite impano cyane cyane yo kuririmba araza tukamuta hano kuri iyi channel, hanyuma akimerera neza cyane, tukareba impano ye abanyarwanda bayikunda bikamufasha. Ikindi mu misiri imbere turaba dufite label y'umuziki, tunabonye ufite impano twagukorera kabisa, tukagukorera tukabana muri label, tugakora ibintu bikagenda neza. Ndagushimiye rero wowe udukurikira umunsi ku munsi, kandi nishimira ko ureba ibiganiro byacu kuri BN Empire, ugakaba warakanze subscribe. Tumaje kurenga 12,000, ndizera ko umeze neza rero niba warakanze subscribe, kandi niba utarayikanda yikandeho, tugume dukorane, uri gume dutera inkunga. Imana y'imigisha, Imana itanga imigisha igume yikumere ndetse no kubawe bose. Nge nyita Mr Bean, iyo utarengejeho promoter ntago riba ryuzuye. Avoid and pray, umwana w'umushu bikunda kandi ubyemera unabishishikariye, abashitumenyane. Ndagushimiye rero.